Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana umwana umwe bamwita Ndabaga. Uwo mwana yari umwana w'ikinege, yavutse ari umukobwa. Ise w'uwo mwana yari umugaragu w'ibwami, ari indwanyi y'ibwami. Muri iyo myaka uwacungurwaga ibwami yabaga ari umugabo wabyaye umuhungu, umwana w'umuhungu akazakura akaza akamusimbura ku kazi babaga bakora ibwami. Umunsi umwe nyina w'uwo mukobwa aza kumubwira inkuru ya se, amubwira ko nta wundi mwana afite uzamucungura usibye we gusa, bitajya bibaho, nta mukobwa ujya ubikora. Umukobwa yigiriye inama yo gutangira kwitoza kugira ngo azajye gucungura papa we, nawe abe yataha mu muryango. Atangira gukora imirimo ivunanye y'abasore, atangira kwitoza imirwano njyarugamba, atangira gukora ibyo abasore bose bakora, ariko hari umukobwa umwe. Umunsi umwe aza gutera ibwami, arwana n'ingabo z'ibwami zose arazitsinda, aje gucungura umubyeyi we kugira ngo amusimbure kuko yari amaze imyaka myinshi ibwami. Aje abibwira umwami, umwami amwemerera kuba yarekura papa we agataha akaba ari we umucungura. Byaje kurangira uwo mwana w'umukobwa acunguye se, birangira umwami akunze uwo mwana w'umukobwa, amusaba ko yamushyingirwa akamubera umugore. Umwami agororera se, aratunga aratunganirwa. Sinjye wahera hahera Ndabaga n'ubutwari bwe. Kanda subscribe. Thank you.